Ndagira ngo rero uyu mwanya nimba umuhanzi bihoye kideo yiteguye anyarutse aze nawe atugezeho ubutumwa yaduteguriye bihoye kideo nawe nanyarutse aza tugezeho igihangano cye gikubiyemo ubutumwa yatugeneye kuri uyu munsi bihoye iki mu gihe agitegura ndagira ngo nsabe ko na Felix yaba yitegura ku muvugo we bihoye iki yahageze reka nawe tumuhe umwanya dutaramire Shimira mana yacu kubw'urukundo rwawe rwinshi waturemye ku buntu bwawe nta n'umwe ubigusabye watwoherereje umwana wawe adupfira ku musaraba impuhwe zawe nyinshi cyane ziduhoraho buri munsi ntacyo tugusaba ngo twime n'utagusabye uramuha uko bwije n'uko bukeye mu buzima bwacu iteka ubwo nabasuhuzaga yitwa Bihoye iki Deo Gratias akaba wenda waririmbye akaba ntikaboneke ni nyina w'umuntu ariko iyo turi hano mu kiliziya akaba ntikaboneke aba ari Bikira Mariya niwe nyina wa twese cyangwa mama wa twese naho wowe navuze yari mama wanjye ngiye nyina muri aka kanya ngiye kubagezaho igihangano nahimbye ejo gifitanye isano na paruwase yacu muri make ni insingizo ya paruwase Mugote amen ese twayitashye ryari cyane bano bari abatuye paruwase yacu twayitashye ryari tariki ya kangahe z'ukwe kwezi muwe mwaka tariki 40 z'ukwezi kw'ijana muri kabiri ryari umuntu mukuru natwibutse cyane nk'aba bakorari ntibagira ubwoba ntibagira n'isoni tugerageze gucunguza uburyo umwete yego ariko nibyo mvuga ni ingirakamaro tariki 5 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2023 ubwo nayise inkangura itagira ubwoba inkangura itagira ubwoba mwungeri windikwe kikijwe na paruwase 5 rurindo gitabage mu yanza rutongoshye ungi wowe witwa paruwase ya Mugote ari kidiyosezi ya Kigali ugizwe na santarare 5 kinzuzi ikanyoni na Gitete gaseke rubingo y'abavandimwe Jesi ntamuragijwe si mu ngeri sikiri sare 3 zakuvutseho Gitete yabyawe gitorerwa budakiranya agasiza niza kanyoni komeza ukwezi ntama si mu ngeri muri 23 tariki 5 z'ukwa 11
waje mu mugo tuvuye masuru ariyo rutungu yakwibarutse mbetara ritagira umutemeri umurikira hose icyarimwe mbese tara ryacu ritazima komeza ucunge intama zawe mwungeri muri kumva cyane akabaye ntikaboneke nta gitari ntayo abariho mwese mujye mutekereza kutubaha ababyeyi n'icyaha gikomeye nta cyiza nabonye nko kuba nicaye numvira mama wambyaye mufasha numvira mama wambyaye mufasha akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nuko ariko kose muto cyangwa munini nubwo yabashaje cyangwa yirabura mubi cyangwa mwiza cyangwa sinzubi mubi cyangwa mwiza cyangwa sinzubi akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu icyarushije abandi bose ujya ubona nuko yakonkeje nuko yakureze mu bwana bwawe nta wundi wo kurwanaho uretse akabura ntikaboneke wakubyaye uretse akabura ntikaboneke wakubyaye akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nyina wundi yubutarira banyoko nyamara bwamara kwira kabarubanda nyamara bwamara kwira kabarubanda akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu data yabonana nukugwa kambaza nisaha niwanguriye sinyibona hafi aha ubanza yagishiye mu bimuga hiryiyo iyi njangwe n'imbeba byirirwa bikina iyi njangwe n'imbeba byirirwa bikina akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu maze yaba barakiruka n'ishyano undazanye wakaza ari ikirimbura undazanye wakaza ari ikirimbura akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nkongera ngasaba ntirurema wandemye wanyohereje umubyeyi wanyonkeje niba utabigize ukampamagara nkareba ikintore zawe zaturushije nkareba ikintore zawe zaturushije akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nicyakora iyo ntagira data hafi aha simba merewe neza mugira amahoro simba merewe neza mugira amahoro akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu ni nyina w'umuntu ni nyina w'umuntu haleluya amashyi menshi cyane ku muhanzi wacu bihoye kideo Gracias ngira ngo murumva ko ibihangano bya deo n'ibihangano byuje inyigisho n'ibihangano